Iyo waje gufata icyo kunywa hano, ushyira amafaranga hariya, ugasohoka ukagenda, iricuruza, nta kindi kibazo. Ntabwo haba harangaye gutya, ntabwo ucuruzamo hano. Numva nta kibazo rwose, kumba ari akamenyero kanjye nyine. Mba nzi ko inzoga ndayisanga hano, ngafunga iyo nshaka, amafaranga nkayashyira hariya, namara kwirangiza, amaze kwica akanyota, ngasohoka. Ntabwo ijya ifunga. Turabifataga buri gihe, tuzaga kubifata, ariko umuntu akishyura, nta wavamo atishyuye. Nta wakwibamo ngo ubijane ngo ubiheze. Iyo uguze icyo uragura, ukarambika amafaranga, uragendaga, ariko iyo utagishyuye Uranyumva da? Genda ukabura mwana, ukabura. Mzee, oya, oya, oya. Iricuruza ya botike, iricuruza. Uraza ukagura ikintu, ugashyiraho hariya, wibesha ukajana ikintu ntushireho isente. Muzee, mbabarira we, muzee, we. Ibi ni ibiki se? Ngo byagenze gute? Napfuye munda, muzee. Wari utwaye iki? Wari utwaye iki? Nguze ibirayi n'itomati, ariko Ubijyanye. nkoresheje 700 gusa. None yose nari nyajyanye, ariko ndayagaruye mwe, ko mbabarira we. Uruhuka. Ntabwo zongera munda we. Ikibazo munda Mukuru we. w'iki abagabo? We, wari wibye. Agaragara. Muze, n'aya ngaya yonyine mfashe n'ibya 700 rwose, ntabwo nzongera bana we. Toka. Ntabwo nzongera. N'abashura bagenzi bawe. Igitangaza cya mbere cya Ndababwira, ndababwira we. Cyangwa byagera. Ntiwabibonye? Yego. Uzongera? Ntabwo nzongera we. Muze. Guca mu Oya, kiraro. ntabwo nzongera we, nirya none we. Haguruka. Nirya none. Mzee, byagenze gute uriya muntu? Uriya yari yibye hariya muri botike. Sindakubwiye njye ubwanjye. Nta cyaje cyanjye. Nawe oya, urabeshya, ntabwo bishoboka. Ntaje ahangaha. Singaye. Cyari ibyo ibirayi. Si ibirayi yari yibyariye. Arabigaruye hariya, amafaranga yarayazanye. Nta muntu n'umwe wajyana ikintu cyanjye, wa mugabo we. Uranyumva njye ubwanjye? Nta muntu wajyana ikintu cyanjye ngo gihere. Niki cyari kiriya? Nawe ubwawe uje nkaguha umuti, nawe ugacuruza hariya, nta kintu cyawe bajyana. Ese uwo muti ushyira kuwutanga n'abandi bantu kugira ngo umuntu naza kwiba? Bakwibye, wowe ubwawe ukaza iwanjye, ukagera iwanjye, ibintu byawe mu isaha imwe n'igice bagomba kubigarura.